Yes, ikipe ya APR imaze gutsinda ikipe ya Espoir ibitego bitatu kuri kimwe by'ikipe APR itsinze ikipe ya Espoir ku munsi wa 9 wa championnat. Ni ibitego birimo bibiri byagizwe mu ruhare na niyo mugabo Claude aho yateye umupira ku mutacu 19 ugakubita cyangwa se ukagongana n'abugarira ba Espoir ukahita ugana mu izamu nyuma yuko bajya mbere yuko bajya kuruhuka ico cya mbere kirangira igitego kimwe cya APR hanyuma mu gice cya kabiri nubwo Espoir yaje kwishyura ku munota wa 55 ku gitego cya Kiyamba de Fred Nguino ya captain uyu ni umugande muramuzi cyane hanyuma APR yaje guhita ihindura uburyo bw'imikinire nyuma yuko Espoir yari imaze kubona ko Espoir ubundi yaratangiye system yo gukina bameze nk'abadefanda cyangwa se nk'abugarira cyane kuko wabonaga batakaza umupira ukabona abakinnyi nk'abankunzi Imana Sade bese bagaruka inyuma bahita bavuga bati rero reka mu gice cya kabiri dufungure turebe ko twabona igitego nibwo bafunguye rero baranakibona babera amahire barakibona ariko muri uko gufungura ni nabwo APR yatangiye kubasatira cyane n'abataka ahita babonamo igitego cyo kubishyira cyo ku minota 31 cya niyo mugabo Claude nyuma yuko umutoza w'ikipe ya APR Mohamed Erad yahise avuga ko afata uburyo bwo gukina noneho ayisatira cyane Espoir ko bari bafunguye ikibuga nibwo yakoze impinduka abona abakinnyi nk'abarage ntabwo bahari gupenetra cyangwa se ngo binjire muri surface nk'uko yabishakaga nibwo yahise afata abakinnyi arasimbuza nubwo yafashe uyu mwana ubita Uwineza Placide amushyira inyuma ahameze kuri gatatu cyangwa si bumoso hanyuma Claude ajya mujya imbere aho twakita kuri 11 hahita havamo Rage ndetse n'uyu bita Bukuru Christophe cyangwa se Shadibu nkuko abafana ba Peru bamwita ahita atanga umwanya hajyamo Butera Andrew ubwo rero nibwo ikipe ya Peru itangiye gusatira inabona n'igitego cyaje kuri iki cya Claude cyatsinzwe na Danusse Ngimana nyuma y'amashoti aremereye cyane bamaze gutera ishoti rigarutse rero nibwo Danusse Ngimana ese aboneza mu izamu agira ibitego bitanu muri shampiyona igeze ku munsi wayo wa 9 ubwo bivuze ko mu minota 9 APR imaze gukina Danusse Ngimana amaze gutsina ibitego bitanu reka tubashimire tubashikariza gukomeza kudukunda mukanda likes cyangwa se mukanasangiza bagenzi banyu ibyo tuba twabagejejeho ubwo ni ukujya kuri share ndetse mugakomeza mugakanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu buryo butandukanye mu makuru y'imikino amakuru y'imikino kuri half time nakagaruka.